Kaze kandi tubifuriza ibihe byiza mwese mukurikirana rwa Gakoco Live TV ndetse na Satia TV Official. Aba bagabo muri kureba rero, nyuma yuko rwose higeze kubaho dega cyangwa se igikorwa twakwita kibi cy'umugabo witwa Safari hariya mu burasirazuba bw'u Rwanda, aho yaje gufata umwe muri bo rwose akamushyira ku munigo, bikaba ikibazo mu gihugu cyose. Kuri uyu munsi rero ngira ngo bakomeje gukaza imyitozo rwose no kubatoza kugira ngo bavemo abagabo bashinzwe umutekano bakomeye. Urwego rwa Dasso rero rwungutse abakozi bashya basaga 300 bahawe umukoro. Ni inkuru yanditswe ku itariki 25 z'ukwa karindwi 2024 saa 12:19 hamwe na Ngabonziza Justin. Kuri uyu wa kane tariki 25 Nyakanga 2024 mu kigo cy'amahugurwa cya polisi giherereye mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Gishari, habereye umuhango wo kwinjiza mu rwego rwa Dasso abasore n'inkumi baturutse mu turere 12. Abinjiye rero mu rwego rwunganira akarere mu gucunga umutekano Dasso bari bamaze amezi 3 mu kigo cy'amahugurwa cya polisi ya Gishari, bakaba bavuga ko rwose bagiye gukora akazi kandi bubahiriza amategeko bifashishije ubumenyi bakuye mu mahugurwa bahawe. Niyonzima Shadrack n'umwe rero mu binjijwe mu rwego rwa Dasso avuga ko rwose azakora akazi yubahiriza amategeko. Ati mu mezi 3 umaze mpugurwa nahuguriwe rwose kurinda umutekano w'abaturage ndetse no gukorera igihugu cyanjye, akazi kanjye niteguye kugakora neza kandi ntawe mputaje. Ayinkamiye Antoinette n'umwe mu bakobwa binjijwe mu rwego rwa Dasso asaba abakobwa bagenzi be rwose kwitinyuka bakitabira kujya muri urwo rwego nta kibazo, rwose amarembo arafunguye. Ataye amahugurwa agiye kudufasha gukorana n'abakuru bacu dusanze mu kazi turengera abaturage tunarengera ikiremwa muntu. Ayinkame yakomeza agira ati icyo nabwira abakobwa ni ukwitinyuka bagatanga umusanzu wabo bakorera igihugu. Hari abatekereza ko ibiturimo rwose ari ibintu bikomeye ariko ntacyo wageraho utavunitse. Minisitiri w'ubutabera w'ubutegetsi bw'igihugu Jean-Claude Musabyimana mu ijambo yagejeje kubinjijwe mu rwego rwa Dasso yabasabye gufasha inzego z'ibanze guhangana n'ibibazo byugarije umuryango nyarwanda, ariko anabasaba kuzakorera mu mucyo akazi kabo. Atabadaso bashoje aya mahugurwa turabashimira amahitamo meza mwageze, ariko nagira ngo mbonereho kubabwira ko abanyarwanda babategerejeho byinshi. Muzarangwe n'ikinyabupfura, gukora n'umurava, kurangwa n'ubunyangamugayo, gukorera hamwe no kuba abanyakuri no gukora byose mu ishema ry'abanyarwanda. Minisitiri Musabyimana yabasabye rero ubufatanye n'inzego z'ibanze, abasaba gufatanya n'abaturage mu kwesa imihigo itandukanye bahiga. Yabijeje ko rero ko hakomeza gushakishwa ubushobozi kugira ngo hazamurwe imibereho ya Dasso ikarushaho kuba myiza. Ngayo nguko rero ngaba abasore n'inkumi bari bashoje amahugurwa hariya igishari. Natwe tubashimira cyane kubwawo kubw'umwanya mwaduhaye kugira ngo tubageze aya makuru. Nyagasana akomeze kubahaza ibyiza byose mwifuza. Ciao ciao.